Shalom shalom bahai kaze kuri Shiro TV kuri umunsi wa none nkuko musanzwe mubimenyereye ninge Jackie Flora muri kumwe. Uyu munsi wa none rero mu kiganiro cyacu cy'umuhanzi wa buri munsi nta gusanzwe. Nabateguriye umutumirwa w'uyu munsi mwari mukumbuye mwese ese wakwibaza ngo uyu muntu ninde. Ariko nkwibutsa ngo ukore subscribe niba utarayikora kuri channel yacu ndetse nawe tubane umunsi kuwundi mbone yo kugushimira. Reka rero nihuse nakire umutumirwa wacu kuri uyu munsi atangira bibwira tuguhaye ikaze muri Shiro TV. Urakoze cyane nitwa Nelson Mucyo. Ndo muririmbyi ndumuramyi ndetse nandika indirimbo n'ibitabo. Okay Nelson Mucyo tuguhaye ikaze muri Shiro TV. Murakoze cyane. Hari hacigiye kinini cyane abakunzi bawe twarakubuze. Nukuri hashize igihe cyinshi cyane abakunzi ntago bambuze buri. Iyo batambona wenda mu bitaramo baba bamona handi. Ashaka kumbona nkuko hano kuri Shiro TV, ashaka kumbona ku zindi television. Turi kumwe rwose n'abantu b'inshuti zanjye z'akadasohoka. Rwose. Nelson Mucyo uratubwiye uri umuhanzi. Yego. Kuri ibyo byose, ese Nelson Mucyo ni umukristu, ese Nelson Mucyo asengera muri itorero? Nsengera mu itorero rya Restoration Church, iyo ndi ku Gisenyi, n'abandi hano i Kigali nkasengera mu itorero ryitwa Patmos. Bitewe nuko n'imiturire ya so ariko mu minsi yashize kubera bya bibazo byagiye biba mu matorero atandukanye ntago byatumye twebwe tubasha gukomeza gusenga ariko icyo gihe nyine abakristo bagiye basubira mu matorero atandukanye nge nisubira muri Restoration so ndo umukristo wa Restoration nkuko namye hashize imyaka myinshi cyane. Okay. Waduha ishusho y'urugendo rwawe rwo mu gakiza urumva ko uri umukristo? Umukristo nakijijwe igihumbi kimwe magana cyenda na mirongo icyenda na karindwi nari kuri secondaire ku Gisenyi kuri secondaire ahantu bita kuri College Baptiste maze gukizwa rero agakiza ko ku ishuri murabizi agakiza ko kuri secondaire ni kwa kundi nyine uwo twita pasiteri mu banyeshuri baratubwiriza abanje kutubwiriza iyo umaze gukizwa ugira gutya ukajya gushaka igirize noneho uzajya ukomerezaho ibikorwa byawe ndetse naho uzakurira mu mwuka nge rero nahise njya muri Restoration kuva igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda n'umunani so mirongo icyenda n'umunani mirongo icyenda n'icyenda nari umukristu uri mu rugendo rujya mu ijuru muri Restoration Church birumvikana kugeza uyu munsi ndi umukristu nk'uko wari ubivuze ngo urugendo mu rugendo habamo ibyo bita imisozi n'amataba habamo imyambi hakabamo n'igihe cyiza mu by'ukuri navuga yuko Imana yandinze kandi kubw'ubuntu bwayo niyo mpamvu nkiri mu gakiza nta kindi natanze maze igihe kirekire nkijijwe ariko kuba ntarabivamo si uko njyewe ndi strong kurenza abandi n'ubuntu bw'Imana gusa Imana ishimwe. Nelson Mucyo watubwiye ko uri umuhanzi uri umwanditsi w'indirimbo kandi unaziririmba umunsi ku wundi. Yego. Ese watubwira nk'umuntu uri wandika indirimbo ni bake bashobora kuba bafite iyo mpano ni nk'indirimbo zingahe umaze kwandika ese muri izo zose ni nka zingahe umaze gusohora? Maze kwandika ibitabo by'indirimbo byinshi maze kwandika indirimbo nyinshi ariko izo nabara zirenze ijana iziririmbwa hanze ni nyinshi cyane izo njye nasohoye ku giti cyanjye maze gusohora album ebyiri ziriho indirimbo 24 ariko nanone buri mwaka guhera mu 2017 nsohora indirimbo imwe 17 nasohora indirimbo yitwa Warahabaye ibihumbi 2018 nsohora yitwa Ryabuye kugeza ubu 2020 nabwo ndateganya gusohora indirimbo ngiye buri mwaka nsohora indirimbo imwe naho indirimbo nasohoye ni nyinshi cyane nkuko nayo mbivuze ariko icyo njye nkora ni uko abantu benshi bakunda kubyibazaho hari nabo duhura kubera kudasohora indirimbo bakambwira ati neso waraguye habwe ntago naguye so ariko nzi impamvu nabikoze nuko njyewe ntakora muzika nk'akazi ka buri munsi ahubwo nkora muzika nka pasiyo cyangwa nk'umuntu ubikunda nk'umurimo w'Imana abandi babikora nk'akazi bikabatunga akajya muri studio agakora indirimbo akayishakira promotion akayicuruza agatumirwa mu bitaramo bakamwishyura cyangwa agakora ibitaramo bye akishyuza ni byiza ni uburyo bumwe bwo gukora muzika
nukuvuga baba barabikoze nk'umwuga ariko nge simbikora nk'umwuga gutyo nahisemo kuva natangira kuririmba nahisemo kubikora nk'akazi nk'umurimo w'Imana passion gusa cyangwa passion ya muri izo ndirimbo se umaze kwandika urumva ufite iyo mpano muri wowe muri izo ndirimbo umaze kwandika ese hari abahanzi bari imidimbo zihimbaza Imana cyangwa abandi barimba izindi ndirimbo za secular ushobora kuba hari harabo wigeze uha indirimbo yego nandikiye abahanzi benshi nandikiye n'ama group ya worship team menshi nandikiye n'amakorali ubwo icyo giye mbere ntangira kwandika indirimbo ntangira kwivumburamo ko mfite muri njyewe impano yo kwandika indirimbo nandikiraga amakorali nyuma yaho maze kwiga ibintu byayo no kuramira guhimbaza Imana mpita mpindura uburyo bwo kwandika indirimbo ntangira kujya nandika indirimbo zo kuramira guhimbaza Imana rero hari indirimbo nyinshi cyane navuga ko sibyo niratana ahubwo navuga ko nka 70 cyangwa 80 ku ijana y'indirimbo zagiye zikoreshwa mu bihe bya kera mu kuramira guhimbaza Imana mu Rwanda navuga ko nihishirirwa Imana yagiye inshira ku mutima nkandika indirimbo nyinshi zagiye zikoreshwa mu matorero mu mwanya wo kuramira guhimbaza Imana kuko natangiye kwandika indirimbo zino zo kuramira guhimbaza Imana guhera mu bihumbi bibiri rero bakoreshaga indirimbo zanjye niza Apollinaire niza Aime ndibaza nizo ndirimbo so sinacogoye rero nubwo ntasohoraga umunsi kuwundi ariko nandikaga indirimbo amatorero bakazikoresha kugeza na magingaya nkuko tubwiye ngo wandika indirimbo ukanasohora indirimbo zo kuramya Imana no guhimbaza Imana ese Nelson Mucyo kuri uyu munsi none wadusobanurira kuramya Imana ni gute guhimbaza Imana ni gute mu ndirimbo yego kuramya no guhimbaza Imana ni ibikorwa bibiri bitandukanye ariko bihuruje mu gikorwa kimwe njyewe mbifata nk'igikorwa gisobanura ikintu kimwe ariko gikorwa mu buryo bubiri ubwa mbere guhimbaza Imana ni uburyo buri indirect cyangwa buri indirect busa nk'aho umuntu abatanga ubuhamya bw'umuntu wamugiriye neza ariko atamubona yo nigisha nk'ishuri ryo kuramya guhimbaza Imana mbigereranya n'umukinnyi wa vole umukinnyi wa vole hagati ye n'undi mukinnyi haba harimo file murayibona wenda badukurikiye muzi file iriya file rero ni ishobora gutuma uyu mukinnyi adahura n'undi mukinnyi hariya so guhimbaza Imana mbifata nk'umukinnyi wa vole ufite file hagati avuga ati Imana ikaba ndiri nko hirya ya file ati wangiriye neza ndagushimye wangiriye gutya wandinze mu rugendo wakoze ibi n'ibi ndagushimiye so niko ngiye mfata guhimbaza Imana guhimbaza Imana ntibibangutse ni igikorwa cyo gushima ariko kitabangutse ijambo ry'Imana rivuga ngo uwiteka tugire neza natwe turishimye kera ngo bajyaga ku rugamba Imana ikavuga ati mushaka umuntu umwe ubarwanire donc umuherezi wenda wo mu nzu yo kwa Yosiya avuze ikondera mutsinde barangiza bakajya kwihimbaza nyuma y'igikorwa Imana yakoze ukajya guhimbaza hanyuma wa mukinnyi wa file rero harana tagera so ni uburyo butabangutse bwo gushima Imana kuramya rero nkabyita ko noneho ari uburyo bubangutse ni uburyo rero buri direct noneho kuko kuramya uragenda usature ya file sasa uyikate ugere imbere y'intebe y'Imana wibwira ati narakumvishije ariko uyu munsi ndakwiboneye ibyo rero bikaba biri direct nibyo ngiye nita kuramya Imana kuramya Imana ni uburyo bwo gusuka imba mutima ubundi kuramya Imana context cyangwa etymologiquement bavuga ko kuramya Imana ni ukubama c'est prosterner guca hasi kujya hasi kugwa hasi kurambarara ibyo nibyo byita kuramya Imana iyo turamya Imana tuba twaciye bugufi imbere y'intebe yayo cyubahiro tukabibwira ati tuciye bugufi turamanutse turiyanze ntituri icyo turi cyo ahubwo wewe icyo turi cyo cyose ni wowe wakitugize twarakumvishije uyu munsi turakubonye uhimbazwe so rero ibyo bikorwa byombi bibiri bikurikiranwa n'umwifato cyangwa attitude so umwifato rero wo guhimbaza Imana no kuramya Imana ushobora gutandukana njya mbona abantu bita ngo n'abantu bagisiri imbere abantu basirimba urumva barasimbuka bagashaka no kutugwira hariya so imyifato iratandukanye hari abandi barira
harandi yashobora kujya agiye kuramya imana yayigera imbere yakubuka ubugari bwayo ahani yamuvanye akarira harundi ushobora kuba afashwe n'ibyishimo bitewe n'iki imana yamukoreye agaseka so ibyo rero bikurikirwa iyo bikurikirwa n'umwifato nayo ma attitude ariko kuramya imana no guhimbaza imana ni ibikorwa bibiri kimwe kirabangutse ikindi kibangutse kandi byose bihuriza mu gushima imana okay neso mucyo arakoze ku busobanuro duhaye urakoze wenda nyaso mucyo nk'umuhanzi dufite kuri uyu munsi twatumiye bagenzi bakora ibitaramo bigiye bitandukanye amakorali runaka akora ibitaramo ese ni nk'iki gitaramo waba warigeze gutumirwamo ukajya kukiririmbamo muri bitaramo byinshi wagiye ubamo hari cyaba cyarakunyuze cyagukoze ku mutima kuri umunsi wanonoshaka kuvuga ati igitaramo cyo mu 2012 ni urugero ntago nakibagirwa ese ni nk'iki gitaramo wabarigize unyuramo ya abantu benshi misenseka kuba ko nibuse ni n'agaterme abantu bakunda gukoresha kuri WhatsApp ngo misenseka misenseka kuvuza ibitaramo abantu benshi iyo duhuye bumva nyine ko yuri umuhanzi uba ugomba kugaragara muri concert utagaragayemo nturi umuhanzi so nge rero ibitaramo narabigaragayemo Jackie nagiye mu bitaramo mu Rwanda nagiye mu bitaramo muri Uganda nagiye Kenya nagiye Tanzania nagiye mu bitaramo byinshi ariko kandi naririmbanye n'abahanzi bakomeye wenda na tuhere no mu Rwanda n'aba wenda ba mbere batari b'iki gihe aba.com ariko tuvuge wenda ba mbere twakoze ibitaramo niba mwibuka ibitaramo byakunze kuba nyuma y'intambara cyangwa nyuma y'igihe nyuma yo gutangira kwiyubaka igihugu cyacu kivuye muri genocide yakorewe abatutsi icyo gihe habagaho ibitaramo nibaza icya mbere cya kabiri cya gatatu nshobora kuba ntarabiparticipemo ko nari ntarakizwa ariko guhera mu bitaramo byabaye mu 2000 nta gitaramo ntigeze mparticipamo zose byose nabigaragayemo ari ibitaramo ari amakonseri akomeye yagiye aba mu Rwanda nayabayemo nayimbaye na ba Pauline na ba Aime na ba Dudu na abari byose na ba Richard Ngendahayo na bose twararimbanye narimbanye na ba Wilson Bugembe ba Judith Babirye nagiye ku ma stage menshi yewe nagiye natumirwa no mu bitaramo byo gusengera iki gihugu mu gihugu yewe na no hanze y'igihugu nko mu Burundi nagiye ngendayo twatumiwe so navuga ko ibitaramo narabiparticipiemo ariko njyewe nkuko nayikubwiye ntago njya ntegura ibitaramo hari ibyo nateguye ntegura njye imigoroba yo kuramira guhimbaza imana nayo bimeze nk'ibitaramo actually ariko aspe y'ibitaramo impamvu nanga ibitaramo ushobora kuyimbaza njyewe igitaramo sinkikunda sinkunda ibitaramo cyane kubera yuko bifite aspe iyo umuntu ari mu gitaramo cya mbere tuvuge ubwo ndavuga ibitaramo by'iki gihe simbikunda pe sinabyemera kubera iki kubera ko ishu ziba ziri muri ibi bitaramo ahanini tageti ni commercial so spirit y'ibitaramo by'iki gihe ni ubucuruzi tubwizanye ukuri ntago wajya mu gitaramo wishyuye miliyoni zawe zirindwi muri sale runaka washoye ama instrument menshi wishyuye abacuranzi w'iki unubona abantu bake nuho tubyite guhomba nuhomba ngo zaramye imana tujye tureka kubeshanya uzayiramya urira ubabara mu mutima ariko ntago uzakora ku mutima w'imana so rero esprit ibiri nyuma y'ibitaramo by'iki gihe ni esprit yo ni esprit commercial ni kamasho tujye tureka kubeshanya banyumva sini mu ntera amabuye na kazi kanyu ariko mubye mubyemera esprit ziri nyuma y'ibyo mukora ziri commercial kurenza kuba umwanya wo kuramira guhimbaza imana kuko icya kabiri mbibonera hehe mbibonera yuko njye njya mu bitaramo bateguye ubwo ntawe ndi buvuge ariko bariyumva bariyizi murumva bariyizi iyo bateguye ibitaramo usanga performance zabo ahanini cyane ntiziryoha ntiziryoha kuri aspect ntiziryoha kuri aspect technique hari igihe usanga bamwe bibananira no kuririmba hari igihe avuga ati rwose
ndahiye akarirwa kuririmba ukabona murare zamanutse abandi tuyatumva ngo bakarimba amanota hanze y'amanota cyangwa so kubera aspe iri inyuma y'ibi bitaramo ihetse amabanga menshi tutashaka kuvugira hano ariko nemezanya neza yuko ibitaramo ni byiza iyo udafite izindi behind the motivation so yo haje mu zindi motivation zaba ziri cyane cyane yo ziri commercial bita gica spiritual ntago buryo agafaranga kajyana n'umwuka ntago kajyana n'umwuka pe tujye tuvuga ishukuri ni ujuje uje kuramya nk'ubu hagize tufate we Jackie hagize umuntu uvuga ati Jackie rero nkubibyemo miliyoni 10 genda ndi uririmbe uzajuririmba usizori kubitupe ugira ngo ari mu mwuka kandi harakana inyo ari kugushofa so rero nanone wagashoye weho amafaranga ya miliyoni 10 ukayatanga ukayatwika kuri konsera abantu hakaza abantu baki nawo urewe uburyo uri buririmba uzaririmba bahita babona nyine bitagena neza so reka tuve ku bitaramo rero nje nakwikundira imigoroba yo kuramya Imana no guhimbaza Imana nkiba mu matorero iyo ahanini usanga n'umuntu ari kuramya avuga ati rwose nta kindi ni expectinga no kushimisha Imana naho ibya hanze ya sa mu masale tubireke bataza kunera amabuye ndabazi wenda tukira aho ngaho wabagenera nubwo butumwe wabagenera wenda bo ntago mbyanze ko ari byiza bitewe n'ukuntu nanone mu rusengero dukeneye entertainment cyangwa kwidagadura ni byiza nibyo bitaramo sinanabibuza nta nubwo mfite n'ubwo burenganzira bwo kubibuza kandi nanone sinanabipinga ariko nje byarananiye tujye tuvugisha ukuri byarananiye nigira umutima utashobora kumanejinga izo tralala so harimo ibintu byinshi cyane bitewe n'ukuntu ubukene buri mu bahanzi batandukanye usanga no gusohora indirimbo hari abo binanira urumva ukajya gusanga abasohora ama audio ariko video ikabananira yewe n'amakora arananirwa no gusohora ama video bivuga ko ibintu dukora birahenze so rero niba bihenze nanone ntiwavuga ngo umuntu yashoye miliyoni ze 15 ngo wemere ngo zishye so njyewe ndabumva ahantu hombi habiri ndabumva uretse ko njyewe ntabikora ko ntanashobora no kubitegura ko agatima kanjye ni gato bigashobora kubimanaging ariko ndanemera neza yuko n'umwanya wo kwidagadura ukenewe aya ma concert nayo arakenewe hatagira umuntu unyumva agahita yumva wenda ngo wenda napinze ibitaramo ya sinabipinze ariko napinze motivation ziba muri ibyo bitaramo nibyo napinze ikiba kiri inyuma y'ibyo bitaramo nicyo njyewe ntemera ko cyarasa kurasa ku mutima w'Imana ntago simbyemera ariko nanone sinciye n'imanza ntihagire umuntu unyumva naba mbabarire so ikindi rero inama nabagira nagira inama mu buryo butatu mu buryo buri technique nagira inama nk'abahanzi babigize umwuga yo kujya bategura ibitaramo ariko bya bitaramo bakabanza bakabigurisha sinzi niba muri kubyumva ni ukuvuga ngo Jackie urona ushobora hari abantu bamaze gushora mu bintu bya muzike njyewe Nelson ushobora gutegura igitaramo nkatumira abantu bakomeye nkagitegura muri aspe zose ari ku buryo nereka umushoramari yuko kizitabirwa narangiza njye nkakigurisha niba mvuga ngo nkishakamo 10 million bakama 10 million yanjye narangiza njye nkayabona mbere narangiza nkava muri deal nkaza gusa nje kuramya Imana aho ndabyemera ko byaba successful kurenza ukuntu byose byaba biri ku mutwe wawe uri umuhanzi uvuga ati nshoya yanjye nayagujije runaka rwose nashya ndiyawe urumva njye ibyo icyo ntago waramya Imana neza kuko ubona abantu batangiye kuba bake amasaha atangiye gukubita imvura ikubita bafata ndahiye noneho pe umutima ntago uba uri ahantu hamwe nakwemera yuko rero haza wenda n'abashora muri muzika bajya bashaka uburyo umuhanzi abaha plani y'igitaramo cye akavuga nzatumira Don Moon nzatumira wenda Makoma cyangwa abandi bantu so yarangiza bakabanza bakiga feasibility y'igitaramo babona kizasa succeedinga kizagera
kizinjiza amafaranga hanyuma bakumvikana amafaranga runaka bagaha umuhanzi akava muri diru niba ari miliyoni 5 niba ari miliyoni 10 niba ari 20 bakayamuha wakava muri diru diru igasigarana abashoramari yarangiza wakaza kuremya Imana aho nemera ko byacamo none izo nani zombi za izo balance zombi zazamo iyo niyo nama ya mbere nabagira bajye bashaka abantu bagura ibitaramo byabo kugira ngo bagaragare kuri stage bameze neza ko benshi baza kuri stage bafite stress mubona ajya kuri mbafite stress pe yambaye neza ariko ubona datuje abandi bishobora gutuma badakora muzika neza bafite amaranga mutima ashobora ko ari amaranga mutima ari positif cyangwa ari negatif ashobora ko ari positif avuga ati ndinjije yajya kurimba gahita ava kubera no sukuvamo ahubwo ashobora no kurenga amanota kubera bya byinshi niba ariwo muri do akizanga ari muri la si niyo do bagisanga muri la sibyo so rero cyangwa ukabona bari kuguruka bakatubwira cyangwa baka hari n'abazajya bagwa hasi ahubwo tugire ngo ni bitewe n'amarangamutima meza cyangwa ari positife yatuma urenga imbibi z'ibyo uri gukora ariko nanone ari negatife wahombye wagize loss nabyo bishobora gutuma utaramya Imana neza hari n'amarangamutima yavamo so rero inama nabagira ni uko bazajya babigurisha avant bagashaka abantu babigura umuntu akaza kuvuga ati ngewe igitaramo cyanjye nari kwinjiza 5 zime ukazi ukabakazi guha wo kava muri diri ugatuzwa iyo kandi ziko inziko byashoboka ikindi indi nama nagira abantu bategura ibitaramo nuko at least niba ari igitaramo cyo guhimbaza no kuramya Imana bijye biba kuramya Imana no guhimbaza Imana kuko ari igihe tugeramo ugasanga rwose igitaramo kimwe nta innovation ibamo hari ibitaramo nshobora kukubwira ubu ushobora kujyamo ugasanga cya gitaramo uko cyabaye muri 2019 18 nini cya 2019 niko cyateguwe nta kintu gishya kibamo nta changement iba mu bitaramo ya murakoze okay urumva ko ntago biba byoroshye muri uyu murimo ntago biba byoroshye none tumaze igihe turi mu bihe bitoroshye cyane bya COVID-19 ni urabona ko abantu benshi byarabahungabanyijeho abahanzi abanditsi nkamwe ubona byari byifashe bite mu murimo mukora buri munsi covid 19 cyangwa i coronavirus donc navuga ko ari ikintu cyabangamiye secteur zose ku isi cyagize ingaruka no ku bukungu bw'isi no ku bukungu bw'igihugu mu matorero kubera ko ni virusi yaciyemo abantu bice yanze unit yanze ko duhura urumva gusenga twarasengaga guterana bivaho hari wenda navuga yuko abapasiteri uretse ntaravuga abaririmbyi abapasiteri bafite umurimo ukomeye kuko n'intama zagiye kure cyane kuko kudahura n'abantu mwigishiriza online ndibaza ko ntago byoroshye so rero ku bahanzi nabo hari ibintu byinshi byadusubije inyuma uyu mwanya tumaze mu rugo tudahura tudaterana gukora indirimbo biragoye yewe tuba tuno muri kondisiyo zo kuguma mu rugo hari navuga yuko ingaruka zageze kubona bose abahanzi cyane cyane zabageze kuko kuririmba ni ukwisanzura kuririmba ni ukwidegembya kuririmba ni freedom so ntabwo twigeze tugira uwo munezero cyangwa iyo freedom muri iki gihe cya covid ariko ndashima Imana yuko biri kugenda bigana ahantu heza yuko ubu munashobora kujya muri studio ubu tugiye gutangira guterana duhere kuri icyumweru cy'ejo bundi urumva rero ko bishobora kuzagenda neza amatore menshi ari kwisuganya yewe no muri shiro ari kwisuganya bazanaterana ku cyumweru karibu kandi unakore subscribe kuri iyi channel aho uri hose so navuga yuko ndimo nashimana yuko ibi bihe nibivamo ibintu bizagenda neza n'ukuri aba turi kugana ku musozo Nelson Mucyo tuzi ko ari umuntu umaze igihe kinini muri industry ya music ya gospel n'ubuhe butumwa wagenera muri rusange abahanzi bose batekenge mu cyawe cyangwa abana bakiri hasi bari kuzamuka ya ubutumwa nabagenera ndavuga muri mu magambo magufi ariko wenda mu bice nka bibiri icya mbere ariho conflit de génération donc conflit de génération navuga iri mu bahanzi
iri no muri gospel aho usanga abantu bitana ba mwana aho usanga abantu basenyana aho usanga abantu bapingana aho usanga abantu harimo ibintu byinshi cyane bisobanura kudahuza cyangwa ubwuzuzanye bwabuze mu bana b'Imana cyane cyane muri mu baririmbyi aho usanga uburyarya bumaze kuba bwinshi umuntu akakwereka yuko akwishimiye ye nakunze indirimbo yawe kandi nta ntiyayikunze nakunze indirimbo yawe uriya ntigeza nayumva yayifunguye gato ahita arekera ararekera ariko mwahura akakwereka nani wamara kugenda ati kiragapfa so njyewe ndavuga yuko izo conflict ziri mu bana b'Imana ariko izo ni Satani icyo ntibikwiriye ubutumwa nabwira abantu uko nta kintu kidasanzwe cyabaye mu abavandimwe mwe umugomba kubana ni ikintu cyiza uwo ni mugenzi wawe ndi mugenzi wawe ndi mwene so nawe ni mwene data so dukwiye kubana neza ibi bintu turi gukora bikeneye ubwuzuzanye nitutuzuzanya rero tuzashwana n'ubundi uzajya akora indirimbo wumve hari icyo wayikosoraho undi nawe akora indi wumve hari icyo yayikosoraho so ibyo rero ni kubera kubura kutuzuzanya twuzuzanye tuzagera ku byo twifuza hanyuma mu bakozi b'Imana wavuze muri gospel mu bakozi b'Imana abapasiteri njya mbona nabo nubwo wenda ntari umupasitori ariko nzi ko hari abakozi b'Imana benshi cyane nabo bavuguruzanya so mu nyigisho zanyu muri iminsi hamaze kwaduka ibintu bya YouTube aho umwe azagahita kubita ijambo rya pasiteri Gafaranga undi agakubita irya pasiteri Serutoki undi agakubita ibya runaka donc harimo gukubitana gukabije ugasanga kuvuguruzanya bimaze ni umwuka umaze kokama gospel yose mbese umwe agashyiraho ijambo ndakaza arivuguruza kuri YouTube umuntu apostinga ikintu mukanya undakaza afata rya jambo mugenzi we yafashe akaza ari kubita hanyuma aba YouTube makers nabo bagafata ka gace gato undi yakubise mugenzi we bakakazana mu gihorihori neza akaba ariho bakubita bagatangira kukaduha ku ma status so njye navuga yuko ibyo ntago bikwiriye twuzuzanye umuntu turi gukora ni Imana imwe nta mana ebyiri zibaho ndibaza nta n'amajuru menshi abaho hari ijuru rimwe tuzajyamo twese rero tugomba kuzuzanya ari muri sekiteri zose ari muri ama mu ma komisiyo yose aba mu rusengero abaririmbyi tuzuzanye yewe no muri gospel twuzuzanye abakozi b'Imana namwe turabubaha cyane namwe muzuzanye mureke gusenyana mugenzi wawe nubona afi ari mu ntege nkeya umugira inama cyangwa nakunanira umusengere aho kugira ngo dukubitane tuse nk'aho hari ibintu byacitse ndasoza mvuga yuko nanone murabona yuko abapagani muri iyi minsi umukristu nta jambo afite imbere y'umupagani kuko twangije isura yo kubaho kw'Imana twangije isura y'ubukristu nyakuri batubona nk'abantu babeshya batubona nk'abantu bishakira amafaranga mu byo turimo batubona nk'abantu bari kucyatsa so rero tugerageze mu byo dukora byose tugarura isura y'ubukristu nyakuri Imana ibahe umugisha Naso Mucyo urakoze kuri message utanze nawe urakoze dufite amakuru rero yuko mu minsi mike ugiye kurwubaka kandi tukaba twarabyishimiye abantu benshi ese Naso Mucyo nk'umukristu ni nk'iki kintu wagendeyeho ku mukunzi wawe mugiye kubana wenda wasangiza abandi okay Jackie agerageje umaze kuba umunyamakuru wa bien merci ako ntago ari kugasiga ntago ari kugasiga eh baze okay nibyo hari uru donc ushaka umugore maze kubibona ni ikintu cyubahisha ni ikintu kiguhesha credibility cyangwa icyizere muri societe donc kuba ingaragu twararenganye ya ingaragu rwose abantu bose bakiri mu bugaragu yewe na cameraman bari ingaragu nawe yikubita gashi nanjye ngiye kubivamo twese tubivemo ubugaragu butuma umuntu asuzugurwa so rero njye nafashe umwanzuro wo kugira ngo nanjye nce izo karande zose z'ubugaragu
mu izina rya Yesu nzazica kuwa gatandatu rero so icyo nakurikije cyangwa icyo cyatumye ncuzinga cyangwa nkora choice y'umuntu tushaka kubana dabor nubwo babipinga ndabizi ku muntu temera umuntu temera muri kunde ndabizi arano nimvuga ngo nabanze kumusengera mu mutima wawe imana ikubabarire nuncira urubanza na kazi kawe wasengera umuntu kandi imana ikamuguha so umuntu dukurikiye njyewe nicyo kintu cya mbere nakoze maze imyaka myinshi nahuraga n'abantu ati ne so kudashaka abandi uraturambiye bareba noneho uruhara bakati none so washaje kweri tubire mu nzira ndaje mve mu nzira ariko nabanje gusenga so nemeza neza yuko iyo ikintu kitarashoboka n'umwanya wayo umwanya wacyo n'ubutaragera so rero umwanya wanjye ndibaza ko ari uyu nta bintu byinshi nakoze nasengeye umuntu uzabana okay ntera intambwe ndamushaka ndamuganiriza mubwira ibyo nanga nambwira ibyo yanga mubwira ibyo nkunda nambwira ibyo akunda dusanga turabihuje nambwira uzihanganira manyanga yanjye ati nzayihangana nawe nzihanganira yawe so gukundana no kwihanganirana even if nubwo waba hari ibintu bitagenda neza inshuti yawe yakwihanganiye byose mugomba kubaka kuko mu bintu nsaba imana Jackie nabwiye imana yuko ntashaka ibi bintu by'amadivorce mbona niba imana yarabonye iki gihe cyose naramaze nubwo wenda ntari ntaranatinda cyane kuko n'abandenze batarashaka mu by'ukuri ariko nabwiye imana yuko ntashaka ya mariage zo guhita zibirangirira kwisha maneno sinzishaka bya kwisha maneno oya ndashaka bya mirere na mirere amen ya so rero nta kindi nakoresheje no gusenga kuko uburanga ntabwo ngende uburanga uburanga ni accessoire wazana wa muntu uvuga ngo niwe ufite uburanga bwa mbere muri Kigali mukamuniganiraho n'abagabo bari kumushaka cyangwa ugazana wa muntu uvuga ngo niwe musore wa mbere muri Kigali ukamuniganiraho n'abagore n'abakobwa bamushaka so njyewe nemera ko ikintu cya mbere ni umutima iyo umuntu asenga mukaba mwemezanye ko muzihanganirana muzabana mu rukundo muzafashanya ibyo ni byo by'ingenzi abaza biba accessoire ariko nanone nagomba bwiye ngo muzapfe gushaka mushake ugomba gushaka umuntu wo kuri choice yawe ariko nanone ntagukwiye kureba bya bindi abandi ababo mu isi bareba bo mu isi bareba uburanga bakareba amafaranga bakareba ibintu byose ni ukuvuga ngo iyo umushatse uwishingikije kuri izo nkingi iyo imwe muri yo ibuze ntago mwongera kubana niba washatse umuntu ko afite amafaranga so amafaranga ejo bundi akawenda yari afite credit ya banke nishira ubwo nyine muzatandukana niba ari mwiza nakora accident kuko byose birashoboka akava mu jisho ubwo nyine bizaba birangiye ntago uzaba kimukunze umutima nicyo kintu cya mbere imana ibahe umugisha nka Shiro TV kandi tukwifurije kuzagira ubukwe bwiza ndetse n'urugo rwiza ukabyara hungu na kobwa murakoze cyane rero ni aso mucyo tuboneye kumushimira cyane kubw'umwanya wiwe yaduhaye ariko nanone nk'umuhanzi twe dufite kuri uyu munsi ntago yagenda gutyo ni aso mucyo uraduha kapera k'indirimbo yawe uheruka gusohora vuba ahangaha n'indi yabanje kera abantu benshi bari bakuziho ndagenda nzicamo gake gakeza ndaje mu bwiza bwawe ndajungirire neza ndaje numva icyo mbwira rya jwi ryawe ryongorera ndaje neza ugutumbwire ngaho ngenze uko ushaka uyu ni wo mwanya mbonye ngo nkubwire ibyanjye byose aka niko gahefite ko kukugana ngeze kwiri iba ndatuje nyiri ryo riba n'umugwa neza ikiganza cyawe kijojo bineza ukinkoze omana mereko mpembuke imana ibahe umugisha
Wow, nasa mucho imani guhu mugisha kandi kongerera amavuta. Merci. Ndetse utere imbere cyane birenze aho waruri. So reka nanjye nifuriza abantu bose badukurikiye bakore bakore like, bakore share, abasharinge basakaza ikiganiro ndetse bakore subscribe kugira ngo bajye babona ibiganiro bya Shilo TV. Turabakunda. So merci. Nkuko bisanzwe rero nge Jackie Flamwe muri kumwe mbone yo kubashimira mwiswe turi kumwe kandi nkwibutsa ko nkuko nasoma cyo basabye nange no ngiye kwibutsa ngo ukore subscribe ndetse ubuke nakazigero ku ruhande kandi no hasi muri commentaire mwajya mwandika mukanatubwira undi muhanzi mwifuza n'undi muntu wese mwifuza ako gutukana ntago byemewe ubwo ntihagira abantu badutuka ati urwo rutwe cyangwa iki babandi batukana mu commentaire so ntago byemewe turabana b'Imana so ariko nanone kora commentaire ushaka gushigikira uyu murimo ukabaha ibyifuzo cyangwa ibitekerezo murakoze karagaciyeho murakoze cyane turabakunda cyane nka Shilo TV.